Oya, bihorere, banze kurongorwa ba nyina bakiriho. Banze kurongora ba nyina bakiriho ubwo. Wa mugani tuniganirire, ubona impamvu muri iyi minsi abakobwa benshi bagumiwe ari iyihe? Impamvu abakobwa bagumiwe ni uko bihenura, barihenura. Nk'ubu nkawe se uri umusore mwiza, ugasanga yakwiriyeho akakwihenuraho, urumva? Ahubwo ugasanga bari kwiruka ku bantu batabashaka, nyamara ababashaka bahari. Ahantu harimo isomo rizima, man. Uyu munsi usanga abantu benshi ubona nyine b'abakobwa cyangwa b'abahungu, ugasanga wa mugani usiga umuntu ugushaka, umwe wowe wita mubi niwe ugushaka nyine. Hanyuma ugasanga wundi mwiza utari bukwemere. Hari umujama yanaye gasitora, arambwira ngo ngewe buriya nkunda ababebi babi, bagira urukundo. Nanjye nkunda ababi n'ibikuri. Ese kubera iki, brother? Kubera iki? Nkunda ababi n'ibikuri. Nyine kubera iki? Kubera ko iyo ari mubi akaba n'igikuri, aguha urukundo aguha urukundo utabonye ahandi. Utabonye ahandi. Eh? Ku buryo bwiza atakuvugishije ararira, ukagira ngo niwe bamukubise. Muri make urukundo ushaka gukunda abantu babi. Ariko guys, nta muntu mubaho, mubyumve neza, ahubwo ni abantu banganya wenda uburyo bagaragara ku isura. Hari abameze nk'ibitera, hari abameze nk'ibihangari. Hari n'abameze nk'imitubu noneho. Ariko se bro, ariko ntabwo ari nta mu Rwanda, ahubwo aho ni hanze. Bacu ni beza. Ah, u Rwanda tugira abakobwa beza. Ariko nabo ngo umva, nabo ngo babarenze, babaregeye. Baba Ni baregeye. gahunda. Ku burozi baba ba mbere. Oya, ibyo bireba. Barakurogata, ntibaguhemura. Baraguhemura Ariko wa da. mugani ngo Akurahira asengera nk'aba wambyaye. Ugasanga ngo umugabo baramuroze. Ntabwo ujya wumva abagabo bapfuye bishwe n'abagore se? Yego. Ndetse baba babagize bate? Ubwo yaza akagukubita akakwica. Munyemerere rero hanyuma mfate umwanya nakira abantu bagiye kurya kuri iyi runonko. Ni ukuri, baze bicare mu myanya yabo nk'uko twayibateguriye. Banza urumva, turabanza tujye tuyarure nyine umuntu tukure mu muriro. Ariko ikinangaje, uyu mukobwa wacu yanze kuza, akagiye kuyikubita ngo Ariko ngo agiye kuyiduhonde. Njyewe n'ubundi ntabwo nari mfite ibibaraga byo kuza gutikagura ibi binombori bimeze nka mugiga mwanzaniye. Noneho reka dukwarure umuriro rero. Guys, tugiye kwarura umuriro, no dore ngibi ibijumba ngibi birahari byose, ariko dore ahangaha yariyemo bikeya. Okay, no arura umuriro, dushyiremo ibijumba. Narura umuriro. Aha. Bagira gutya bakawusanza. Aha. Hanyuma barangiza bagatama. Urabona iki ni ikijumba, ntujugunyemo. Akawushyira ushyira ariya hirya iriya. Ujugunyemo nubwo usunikisha igiti, ujugunyemo nabi. Ugasaba biraguye. Wasanga bivuye bitageze neza. Man, mfashe we, ibaze. Sha, umva, twaba se twaruhiye ubusa, man? Ni bya bindi babivuga ngo ni ugufurira mu rucaca. Okay, icyo bita kuruha uwakavuna. Noneho nihe twabona umuntu n'umuntu yakora ikoma ngo ducireho. Ikoma urashyiraho uducandwe gusa, ikoma iyo rihiye. Okay, cameraman, ibintu bimeze fresh, amajwi, amashusho byose. Okay guys, nungu yahi tugiye kwikubita, tugiye kwihondagura kabisa, njye n'umusaza wanjye. Ndaho umuntu ndaha turahahonde. Kazungu Kabosi. Ino ni yande? Ni iya Kazungu Kabosi. Twayitekeye. Tumushimira yuko afashe iki? Afasha buri muntu wese rwose. Iyi runongo twatetse tuyitekeye Kazungu Kabosi, tumushimira yuko afasha abapeti b'abanyempano kuzamura impano zabo, kandi ikindi ni uko nyine ari umujama wa danger tunakunda mwese mu mugare kabisa. Okay, none se ubu yahiye se? Ubu tugiye kuyitakagura, kuyitekagura. Kuyihonda. Ni uguhonda. Man, bro, ntuyipfubye, mbabare, ntuyipfubye bro, ibanze ishye. Oya, yahiye. Ntuyipfubye. Honda. Wapi, none agahisha, man, buri tuba tumbaye nkwereke, si byose? Oya, birahishwa n'aya mabuye. Have man, udakora amakosa, si byose? Hano gutya tubanze hano hano, si byose? Yari muhondo ibyo binonko. N'ubundi nibyo tugiye guhonda. Tugira gutya. Twagiye kubita. Bagira bati Imenagura kabisa. Wabibonye? Menagura hasi mana, menagura kabisa, mena rwose. Wabibonye, ubu ni uko. Urukoma kubona rureraye ko. Urukoma ni urutubwira ko yahiye kubera ko ruraregerana, tukavuga nti runonko yafufutse. Fufuka runonko we, fufuka, ndaguhemba ikijumba, ndaguhemba n'ikirayi. Kitekatiki. Nakiza, nta kibazo aha. Eh? Ariko mwana yiririmbye. Fufuka runonko we, fufuka, ndaguhemba ikijumba, ndaguhemba. Ariko ikintu kimbabaza ni uko duhonda iyi nonko tuyirimba ngo turayihemba ikijumba, twarangiza tukayihigisha ishwasha. Ariko wa mugani. Wari wabona umuntu wasizemo ikijumba muri nonko yayaruye? Guys, karashyushye bya danger man. Karashe. Bro, karashyushye kabisa. Ubwo uraciraho? Ndaciraho. Nabonye uzi no gucira. Eh. Okay, tugire gutya tubaye tuyi uno si ni kibro. Utu ni utugifata. Ubwo turayofofota imperi z'inkoni, mpiyo nkoni mwa. Ugira ngo se runonko ntitugaruka ihiye? Ndagatebe, ndagatebe. Ndagatebe wicaye. Ni ukwicara inywa igashya. Guys, uno nkuru yamaze gushya, twayikubise. Ubwo none ikibazo kimwe, imara amasaha angahe kugira ngo ishye? Biraza kudutwara amasaha 8, 8 yo kwicana n'andi 8, ubwo ni 16. Aya mu kanya se ntirabihiye, buretse iki kintu gihinduka umuhondo, sibona ko cyatangiye guhindura ibara, turabihekenya da. Rero twayitetse, twayubatse, mubireba turayikubise. Ndaje turebe noneho nimara gushya uburyo tuza nyine kiza kuza kimeze, ikijumba uburyo nyine kiza kuza kimeze. Ese ko ibintu wari ubizi wowe dukurikiye? Mbwira muri comment, ntabwo nari mbizi. Okay, rero niba wabikunze, kora subscribe kugira ngo byinshi byiza mutabonye manga muzabisanga, sibyo se? Byinshi birenze. Byinshi. Haba ku buzima bitandukanye, haba kuririmba. Oya, bazagenda babibona rwose. Guys, rero runonko yamaze gushya, ubu tuvugana tugiye kwarura runonko. Reka nitwaze kano gafuka nanjye. Okay, ubu ndicara he? Nanjye ndicara hano gutya. Shinga agateba. Ahangaha ndimo neza, cameraman? Okay bro, runonko yahiye. Yahiye, ndabona ikintu cyahindutse. Kanaruze iyi nkoni yanjye. Ni ukuroba rero runonko gake gake, akuraho ibyo agiye. Kugira ngo utabishwonyogoza. Ako sha, none irahumuye man, uzi ko ihumuye bro, irahumuye. Irahumuye. Irahumuye kabisa. Twagiye, runonko tuyimere. Yarura gake gake kugira ngo udakomeretsa ibyahiye. Runonko arimo arayarura. Ndimo ndayarura rwose. Ndabikomerekeje, ntangiye kubihandura. Handura gakeya brother, babarira. Ndahandura gake rwose, ubwo mbibonye ko byatangiye gushya. Byanahiye ahubwo, byahiye. Guys, dore mwabonye, dore irasha. Kugira ngo barabibona. Byashishe byaganze. Ha yewe, mpamagarira wa kazungu kabosi, mubwire nti nonko yahiye kabisa. Ha? Ko yahiye ra, aho byafufutse. Banza ndebe. Guys, doreba. Byafofotse. Dore, reba. Okay, ça va guys, urebe. Cyahiye. Ngira ngo urabona ko ari ifufu. Ni OG. Okay, umwana akira, akira umwana. Guys, abana nabo badusuye nyine, tuba gusangira. Kira. Okay, fata cyose. Okay, ça va. Nibone turabyarura tukabirunda hamwe. Rero buriya nta mugabo urya hari icyana, hano ko hari umwana. Imana imbabarire, sorry, hari umwana, kuko umwana uri imbere ye waba uri igisambo. Umwana abanza yumva. Oya, jya ubanza uha abana, nubwo baba batanzaniye utuzi, ariko burya umwana ni umutware. Nta n'inkwi batahije, ariko uko biri kose umwana ni umutware. Umutware kandi. Imana ikunda abana. Niwe Rwanda. Sinkwice. Runonko yamaze gushya, dore ngibi ibijumba mwayibonye. Okay, ntabwo se iyi mvura, imbabarire pe, wa mvura umbabarire ntugwe. Oya, iragwa twarangije. Ubwo imaze kwirira rwose, ndanashonje. Kazungu ka boss. Kazungu ka boss, murebere cya kindi. Kino ni icya kazungu ka boss, ndakimuhaye. Kazungu ka boss, kino ndakiguhaye, ndakongera kino kazungu ka boss. Nk'umuhigi. Iki ngiki, bino bintu ni ibya kazungu ka boss, kuko yuko afasha abanyempano b'Abanyarwanda. Okay, kino ni icya Kereva. Kereva kino. Niba nawe umwongere di, nawe ni imfura y'u Rwanda. Okay. Ndabanza. Ntibishizemo mwa, hari igihe tujya tubyarura bigasigaramo, abandi bakaza bakarura nyuma bakabibona. Reka nongere mbanzemo abantu. Oya, birimo abantu, birimo. Biri he? Cyangwa baze bashyiremo bya biboro bavuze kare nakugira ngo bisubiremo, ariko tubanze turye. Ngira ngo bishizemo ahari, ndabona nta bindi bisigayemo. Okay, ni ibingibi ariko. Ubwo rero ni uko. Noneho okay guys, runonko. Oya, we bivuga, njyewe ndabanya. Ubu nta kibazo, nta kibazo, banzura iki. Guys, runonko, runonko twamaze kuyarura. Ese sha. Ariko reka tube duhe abantu bacu kino kijumba. Kimu. Nyaye kazungu ka boss, kubera ko watubereye umujama muzima, fasha abanyempano. Twatetse runonko, wabibonye, turaguhaye kuko yamaze gushya. Buhero kabyura Imana. N'ifufu. Kino ndagiha boss wanjye Kereva. Iki ni icyawe, iki ni icya madamu, ni icya madamu. Akantu karandiye bro, akantu karandiye.